bahaye inganzo abaririmbyi kuva ku byamamare nka Jay-Z na Beyonce muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Supposed to be the 03 Bonnie and Clyde, Hove and B, holla. All I need in this life is sin. It's me and my girlfriend, I Kigali mu Rwanda muri maso nyine ya Kivumbi King. Call me lucky, kuko ndi mu nzozi, she wants like Queen Latifah, it's a Bonnie and Clyde on the trigger. Bonnie Park na CLYDE Barrow bazwiho kuba barakundanye zigatinyana bakanafatanya mu bikorwa by'ubujura byagendeye mu buzima bw'abatari bake. Bavugaho kuba barivuganye ubuzima bw'abagera kuri 13 barimo abapolisi b'ofisiye 9 n'abasivile bane ndetse mu bikorwa byabo byo kwiba. Ntibagiraga gitangira kuko uyu munsi bashoboraga kwiba muri banki, ejo bakiba ku kiriyo. Ku buryo bo n'itsinda ryabo bafite igihe cyabitiriwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihe bise icy'umwanzi w'abantu. Hagati y'umwaka w'1931 n'umwaka w'1934 bitewe n'ibikorwa byaranze agatsiko ka Bonnie na CLYDE. Uretse ibi byabaye ikiminya bose ku nkuru yabo y'urukundo, ubujura n'ubwicanyi, hari ibindi bintu ushobora kuba utaramenye ku buzima bwa Bonnie Elizabeth Park na CLYDE Chestnut Barrow. Mbere y'iminsi 6 ngo yuzuze imyaka 18, Bonnie yashyingiranywe coga barashwe mu 1964. Uyu mugore yari acyambaye impeta yambitswe na Roy, ndetse mu ntege ku kaguru ke kw'iburyo harimo igishushanyo cy'imitima ibiri ifatanye handitseho ngo Bonnie na Roy. Bonnie ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye yari azwiho ubuhanga mu mikarago yandikaga, ndetse ubwo yafungwaga mu 1962 yongeye gukangura inganzo maze yandika ibisigo yise inganzo ikomotse mu mibereho yo ku rundi ruhande, birimo icyo yise Suicide Sally, inkuru yo kwiyahura kwa Sally, aho yagarukaga ku mwana w'umukobwa winjijwe n'umuhungu bakundanaga mu buzima bw'icyaha. Mbere y'urupfu rwe aho ibyumweru bibiri, Bonnie yahaye nyina igisigo yari yaramukoreye, aho yari yakise The Trail End, iherezo ry'inzira. Muri uyu muvugo yavugagamo ko azapfana na CLYDE nk'uko byagenze. Ati umunsi umwe bazagira ibizamini by'ubuzima, akurwa ku rutonde bitewe na malaria y'igikatu yigeze kurwara. Kutabona uburenganzira bwo kwinjira mu gisirikare ni kimwe mu byatumye igikomere, kuko yari yaranamaze kwiyandikisha amagambo ku kuboko kw'ibumoso agira ati USN, bishatse kuvuga igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kirwanira mu mazi, US Navy. CLYDE yafunzwe bwa mbere ahowe kudatirura imodoka yari yatiye mu 1926. Yatiye imodoka mu mujyi wa Dallas yifuza kujya gusura umukobwa w'inshuti ye biganye mu mashuri yisumbuye, ariko ntiyabasha kuyitirura, biza kumuviramo gufungwa. Nyuma ikigo yari yatiyemo imodoka cyaje kumuhanaguraho ikirego, ariko mu mategeko kirarekwa. Mu mateka y'ibyaha byagiye bimuranga wa 23 Gicurasi 1964, abahigi ngo bagerageje gushaka kubakata ibice by'umubiri ngo babitware, ariko baza gukoma mu nkokora, nubwo ngo hari ababashije gutwara umusatsi wa CLYDE. Aba bombi kandi ngo bagendanaga imvune zimeze nk'ubumuga, bakaba barazivanye mu mpanuka bakoze ubwo bari batwaye imodoka bakagwa ahantu hari kubakwa ikiraro batabizi, ku buryo nyuma hari igihe byari bisanzwe gutegura nkana kugeza bucukubuzi nk'ubu ubwenge hano kuri Mrmltv. Ciao ciao.